nitwa Rugwiro. Ubuhamya buheruka bwa ndahayo ndetse n'ubwa w'Imana bwankoze ku mutima cyane. Bwahise bituma nsubiza amaso inyuma, nibuka ibyambayeho, ndushaho kumva ko nanjye mfite icyo natangariza abakunzi b'inkuru, wenda kikababera impamvu yatuma bafata umwanzuro mu buzima bwabo. Ni kenshi numvaga aho umwana w'umukobwa yakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kandi usanga mu by'ukuri ariyo mvugo imenyerewe kumvwa. Njyewe nakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina kandi ndi umusore w'ingimbi utaramenya no kwiyitaho. Nasambanyijwe ku gahato n'umubyeyi mukuru uri mu kigero cya mama umbyara. Ubuhamya bwanjye ni inkuru idakunze kuvugwa, gusa ni inkuru irimo umwihariko kandi irimo isomo rikomeye mu buzima. Ubuhamya bwa Rugwiro, episode ya mbere. Uyu musore waduhaye ubuhamya bw'ibyamubayeho yifuje ko twavugeza ku bantu, ariko ntidutangaza amazina ye nyakuri ku bw'umutekano we. Tubibutse ko izi nkuru tuzibategurira kugira ngo zibere abazumva isomo ryababera impamba muri ubu buzima. Tuba twifuza ko zahindura ubuzima bwa benshi, bakayoboka inzira ikwiye bashingiye ku byo bumva byabaye ku bandi. Erega buri wese afite inkuru yahisehe yo kuvugwa, kandi iyo nkuru ahanini aba ari isomo ryafasha nyirayo cyangwa rigafasha abayibwiwe kuba bahinduka. Turizera ko iyi nkuru Rugwiro agiye kutubwira muzayikurikira kugera ku musozo. Reka tumuhe umwanya atugezeho ubuhamya bwe. Nitwa Rugwiro, mfite imyaka 30. Inkuru ngiye kubabwira ni ubuhamya bw'ibyambayeho. Mu by'ukuri ni gake uzumva umwana w'umuhungu wakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kuko akenshi niyo havuzwe ihohoterwa rishingiye ku gitsina kumva ko byabaye ku mukobwa cyangwa umudamu. Nasambanyijwe ku gahato n'uwari mabuje inshuro irenze imwe, icyo gihe nari umusore w'ingimbi. Ni nk'aho Sekibi yari yaranshyizeho ikimenyetso cy'umwana w'umuhungu uberewe no gusambanywa, kuko si mabuja wenyine wankoreye ako karengane. Ibyo byose byari bifite intandaro. Inkuru y'ibyambayeho ntabwo yagira igisobanuro cyiza ntabanje kubabwira uko byagenze ngo nisange ndi umukozi wo mu rugo, kandi umuryango mvukamo wari wifashije birengani. Aho menye y'ubwenge, nasanze naravukiye mu muryango utari mugari cyane, ahagana gato 1990. Wari umuryango utabura kurera, kuko bari bafite byose by'ibanze byatuma batarwaza bwaki cyangwa bananirwe kwigisha abana uburere bwiza. Aho hari iwacu hagana y'Ikivu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Mu muryango wanjye ntabwo nagiraga abandi bana turwanira ibiryo, niyo mpamvu nahoraga nizeye ko nzabaho neza mu buzima bwanjye bwari imbere. Ariko uko iminsi yashiraga indi gataha, niko ubuzima bwarushagaho kugorana. Namenye ubwenge mbona mama aboha imitako, intango ndetse n'uduseke. Papa we yabaga afumbira imbuto n'ibindi kuko yakoraga muri pipiniyeri. Ibyo byose bakabyongeraho ubuhinzi. Nishimiraga ibihe by'ishuri cyane, kuko buri uko ndyamye nabaga mfite amatsiko yo kuza gukora indege zo mu bipapuro cyangwa nkakina n'abandi bana barurungana. Nyumva akadomo rwa. Ibihe byabaga ari byiza. Icyo gihe ubwana bwari ibyishimo. Iyo nabaga ndi mu bandi bana, nabaga nishimye bitavugwa, kuko twishimiraga ibihe byo kujya kuroba mu Kivu. Indi minsi yabaga ari ibyishimo. Havuyemo umunsi w'isoko wo kuwa gatatu, kuko papa yatahaga yasinze, mbese yabaye akavura ivundi. Ibyo byatumaga kuva uwo munsi kugeza muri weekend tubura amahwemo. Hari ubwo nasohokaga mu ijoro hagati ngiye kwihagarika, ngasanga mama ahagaze hanze mu mbeho. Nkamubaza nti, ese mama, kuki uri mu mbeho ingana itya? Nawe akansubiza ati, ndi kuzembagiza mushiki wawe mwana wa. Amarira yaba yambujije amahwemo no gusinzira. Indi nshuro iyo namusangaga hanze yarambwiraga ati, Rugwiro mwana wanjye, mba ndi kubasengera kandi mbasabira kurindwa n'Imana. Icyo gihe namusigaga hanze ngasubira kwiryamira. Icyantuye urujijo kurusha ibindi ni igihe nasanze mama yaraye mu ivu twabaga twaraye dushize. Byanteye agahinda, ntangira kwibaza impamvu papa na mama batabyukira rimwe, impamvu mama asa nk'utaba mu nzu mu masaha y'ijoro,
gusa bikomeza kunshobera. Byasaga nk'aho mbayeho ubuzima bwo kwirwanaho, kuko mu gitondo ntawambazaga niba ngiye ku ishuri cyangwa ninaha mbazi ko umunsi wo ku ishuri wagenze. Nta mwenda wo kwigana nagiraga, kuko nambaraga umupira muremure uboshye mu budodo, ugahisha ikabutura yabaga irimo imyenge. Nta nkweto nagiraga, yewe nta n'umwenda wo guhindura nagiraga, kuko iyo kwigana yabaga ari nayo gukorana. Mama iyo yabaga yizihiwe n'urubyaro rwe, byabaga ari byiza, gusa bikaza kudobywa na data watahaga yaruhaze, agatangira kwiyenza agira ati: "Ariko murabona ukuntu muba mwandaritse inkono mu nzira? Reba ukuntu mwatinze gucyura ihene, kandi ubwo ninyo kuboshya mwabana mwe." Mama yahitaga amusubiza ati: "Ariko mugabo mwiza, ihene uvuga zatashye kare, kandi niyo nkono ngiye kuyoza kugira ngo nyitekemo amateke amwe ararazwa ku ziko." Hari ubwo papi yo yatahaga yasuhurizaga ku marembo, noneho ntitubyumve, nuko akaza ducyurira ati: "Wa mugore we n'urubyaro rwawe, muhimbira ku rutoki rwanjye mucamo ibitoki bya buri munsi, ariko ntimuzi no gutera insina. Iyo habaga hari uwakoze ku muhoro wa papa, iyo habaga hari uwakuye inyundo ye mu bubiko, iyo habaga hari uwakoze ku bishyimbo bye yabaga yarahunikiye kuzagurisha, cyangwa umwana agakora ku bunyobwa na soya yabitse, intambara yararotaga. Iyo umwana yambaraga umwenda mwiza, cyangwa agakaraba ku manywa, cyangwa agatora ikijumba kinini cyo kundiba y'inkono kandi ari icyase, wasangaga ari intandaro yo gukubitwa, ibitutsi, inyuro n'irindi totezwa. Mama n'urubyaro rwe twabaga duhuye n'akaga. Ubuzima bushaririye gutyo ndetse no guhangayika kwa mama byaterwaga na data, byasaga nk'ibitazagira iherezo. Hari ubwo mama yabaga ahetse umwana akajya no kwikorera inkwi, mbese yarabayeho ubuzima nk'ubwo mwarimu yari yaradusomeye mu gitabo cyavugaga ku buzima umugore w'Umunyafurika ahura nabwo. Igihe cyarageze ntangira kwiyumvamo ko hari icyo nshoboye, ntangira kujya ngerageza kuvuga imivugo ku ishuri, ngakina amakinamico ndetse n'indi mikino itandukanye. Ibyo byatangiye kumpindura haba mu mico no mu myifatire, kandi hakaba ubwo ibyo dukinnye bihita binyereka ko papa ashobora kuzahinduka. Natangiye kujya mutwara gake, kuko nabaga mfite ibyiringiro. Umunsi umwe impinduka zanjye zabaye imbarutso yatumye data wari intare itavugirwamo atangira kumpigisha uruhindu." "Ese kuki papa wa Rugwiro yatangiye kumuhingisha uruhindu? Ese koko kwaba ari uko Rugwiro yari amaze guhinduka, cyangwa hari indi mpamvu? Munyemerere ducumbikire hano, tuzahure mu yindi episode. Murakoze." Nyumva akadomo rwa. "Ntukicwe n'irungu." Umunsi umwe nagiye nk'ugiye kwiga, nuko ngenda ubutareba inyuma, inzira ingarura iwacu ndayibagirwa. Ku bwanjye nari nzi ko nshiswe gutotezwa kwa papa, nubwo ntari mfite aho nerekeye. Numvaga ngiye mu mujyi wa Rusizi gushaka akazi, kandi nkiyemeza ko ndagenda n'amaguru urugendo rungana n'ibirometero 80 kuzamura. Nari nzi ko mvuye mu mwijima ngiye mu mucyo, ariko sinamenye ko inzira yo kugirwa igikoresho n'uwari mabuja ansambanye uko yiboneye itangiriye aho. Ubuhamya bwa Rugwiro, episode ya 2. Ubushize Rugwiro yari yatubwiye ko kubera gutangira kugerageza impano imurimo byari byatangiye kumuhindura, ndetse na papa we wari intare yatangiye kumuhigisha uruhindu. Mureke dukomeze ubuhamya twumve uko byagenze. "Naje kwibonamo impano idasanzwe ariyo yatumye papa atangira kunyanga, nuko atangira no kumpigisha uruhindu. Icyo gihe nyiricyubahiro Musenyeri yari yadusuye nk'urubyiruko, kandi twari twateguye imikino igiye itandukanye. Hari umukino wari ugamije kubungabunga no kubaka amahoro, gusa n'ingo zasenyutse no gukomeza izijegajika. Aho nakinyemo ndi umugabo nahukanye umugore wanjye, mwirukaho nta n'akenda yikinga muhaye. Bukeye ndwara ibibembe, mbura uwampa umwuka ndetse n'uwampa umuriro mu ziko. Nuko mborera mu nzu, ndanuka ku buryo umuhisi n'umugenzi banyanze. Uwo mukino watumye mama ababara cyane imbere y'abakristo. Nyuma arambwira ati: Mwana wanjye, biriya ni ibiki wakinnye mu by'ukuri? Biriya wakinnye wari so neza neza. Havisigaho ntuzongere, kuko ndabizi wakojeje agati mu ntuzi."
Mama, nabikoze mbishaka. Nashatse gukina hariya kugira ngo data bibone aho yari yicaye. Mama, nashakaga kumuha isomo rikomeye kandi bikabera mu ruhame. Papa yararakaye cyane bidasanzwe. Amasengesho nasengaga icyo gihe nabaga nsaba Imana ngo ize kunkiza amaboko ya data. Yatangiye kurwanya cyane impano yo kuba narinzi gusoma, kwandika neza ndetse no kuvuga imivugo. Hari ubwo nabikoraga neza noneho umuntu umwe akankora mu ntoki ndetse akasigira nk'inoti ijana. Icyo gihe mama yabaga abonye umunyu cyangwa ikiyiko cy'amavuta y'amamesa yo guteka. Iyo noheri n'ubunani byabaga, twe twagumaga mu rugo kuko mama yabaga yanga ko twajya kuvumba imyotsi y'inkarango z'abaturanyi cyangwa tukaba twasebye izina rya papa witwaga umwami ku kabari. Papa yari umworozi uzwi w'amatungo magufi mu gace kose. Yari umuhinzi w'ikawa w'icyitegererezo, ariko ibyo ntibikureho ko inzara yadutemaga amara. Ibyo byose byabaga bisanga amateke twezaga mu rutoki, imyumbati twezaga mu kabande, ndetse n'ibishyimbo by'imishingiriro twahingaga. Ibyo byose ntago byabuzaga ko mu rugo duhora mu nzara idashira, kuko umusaruro w'ibyo byose kuwukoraho kwabaga ari ukwiteza uburakari bwa data. Papa yirirwaga mu kabari agacyurwa n'ijoro riguye, kandi urubyaro rwe twiriwe tumenagurikira amaso ku mbuga. Hari igihe nasangaga data mu kabari ngiye kumusaba igiceri cyo kugura buji ducana nijoro. Noneho abagabo basangiraga inzoga na papa bareba ukuntu umusatsi wanyereyeho, imyenda yacitse nabaga nambaye bakumirwa. Ibyo byabaga twabaga tuzi ko papa araturaza ku nkeke kubera uko twamusebeje. Icyo gihe twaryamaga kare tugahunza impanga. Maze kugera mu mwaka wa kane w'amashuri abanza nibwo natangiye kwanga kurarana na turumuna twanjye. Nabwiye papa ko nshaka kujya ndara ukwanjye, nuko arambwira ati genda ufate kiriya gice cy'ingunguru ujye ucyegeka mu muryango aba ariho urara. Aya magambo yanteye agahinda gakomeye, nuko mbona ko birutwa no kujya niyicarira ngahinira amavi mu mupira nkashaka uko ninjiza mu mutwe noneho nkisinzirira. Nyumva akadomorwa. Mama byaramushenguraga cyane bikamubabaza, gusa nawe ntacyo yari gukora kuko papa yabaga dufite mu biganza ku buryo aturekuye twagwa. Byagezeho nkajya nirarira ku rugi, papa yari yaraguriye gukingisha hagati ariko rwabuze gikingo. Iyo umuntu yahagararaga ku irembo yabonezaga mu nzu akitegereza mu gikari kuko nta nzugi zo hagati zabagamo. Sinababaraga cyane kuko ninjye mwana wari ufite akenge kurusha abankurikira. Nitegerezaga ukuntu igitenge cya mama iyo cyasazaga umukubo wo hasi yahinduraga agakenyerera hacitse. Igitenge cye cyasazaga iyo cyacikaga imikubo yombi. Nababazwaga n'uburyo papa yadufataga kuko byasaga nk'aho wagira ngo ntiyatubyaye. Umunsi umwe hari umuturanyi waje mu rugo yiruka avuga ko inka ye yapfuye. Nuko asaba papa ko yajya gufata umugabane w'inyama. Aho twari twicaye twarumiwe kuko twibazaga niba papa arazigura bikadushobera. Ubwo papa yabuze icyo asubiza umuturanyi, isoni ziramubumba, nuko tubona arahagurutse agiyeyo. Twatangiye kwitegura kuza kurya inyama, hashize umwanya tubona papa aragarutse azanye inyama. Uwo munsi wasaga nk'uw'agatangaza. Twakoze iyo bwabaga dutashye inkwi, gusa papa uwo munsi yihaye agahenge ntiyajya ku kabari. Byaranshimishije kubona papa yiriwe mu rugo kugeza aho n'icupa ry'inzoga rituma umwana. Yatangiye kumpa icyizere ko amahoro yaba agiye guhinda mu rugo, noneho mama akabona amahwemo. Icyo gihe mama yahawe uburenganzira na data bwo kujya gukura amateke mu rutoki yo kurisha inyama, gusa abwirwa ko ari uwo munsi gusa. Twakomeje kubaho mu kwaha kw'igitugu cya data, ariko ubuzima bubi ntago bwancaga intege kuko nakomezaga kwiremamo icyizere cyo kuzagira iterambere. Nanjye nkava mu buzima nabagamo buruhije nkagira aho ngera nkaba intangarugero, nkaba umumaro ku bantu ndetse no ku muryango wanjye. Cyane cyane nkagurira mama igitenge icyo yari yaraburanye papa, kandi nkagurira barumuna banjye amakaye n'inkweto byo kujyana ku ishuri. Iteka iyo nigaga nashyiragaho umwete, nkashishikarira kumenya gusoma no kwandika kuko nibyo nabonaga byazangira uw'agaciro. Mu 2006 nari ngeze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Umunsi umwe mama zinduka yitegura kujya gusenga, nanjye ndeba mu nzu hose ko papa yaba hari ariko ndamubura.
nigiriye inama yo kwinjira mu cyumba cye cyari gifunguye nkiba ku myaka wenda nkigurira ikabutura. Gusa papa yanguyeho ntarakozamo n'ibiganza. Numvaga ubwo buzima mbuhaze pe, kandi nkwiye gukomeza kubaho ariko ntari imbere ya data. Amakimbirane mu muryango yambereye intandaro yo kwanzura kujya gushaka ubundi buzima. Nubwo nari nzi ko ngiye gusiga mama mu mazi abira, ariko n'ubundi kumuguma iruhande nta kintu byahinduraga. Umunsi umwe nagiye nk'ugiye kwiga, nuko ngenda ubutareba inyuma, inzira iringarira iwacu ndayibagirwa. Ku bwanjye nari nzi ko nshinse gutotezwa na papa, nubwo ntari ifite aho nerekeye. Numvaga ngiye mu mujyi wa Rusizi gushaka akazi, kandi nkiyemeza ko ndagenda n'amaguru urugendo rungana n'ibirometero 80 kuzamura. Nari nzi ko mvuye mu mwijima ngiye mu mucyo, ariko sinamenye ko inzira yo kugirwa igikinisho n'uwari ugiye kuba mabuja asambanye uko yiboneye itangiriye aho. Ese Rugwiro wari uvuye waba atazi aho yerekeje, byaje kugenda gute? Ni gute yaje guhura n'uwabaye mabuja we? Mureke dusubikire hano, tuzasubukure muri episode izakurikira. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu. Uwo mudamu nasanze ari gufura. Byagaragaraga ko ari nyiri urugo. Yari umudamu utari munini cyane kandi w'inzobe. Ntabwo ubukure bwamugaragaragaho kuko wabonaga ari umusirimu cyane. Yari umudamu mwiza ku buryo iyo aramuka yitwaye nk'abari bakiri bato yari kubenguka. Kureba ubwiza bwe ntabwo ari byo byari binshishikaje, ahubwo icyo nasabaga Imana mu mutima ni ukuyisaba igakorera muri uwo mubyeyi, bityo nkabona akazi naho ndambika umusaya. Ubuhamya bwa Rugwiro, episode ya 3. Duherukana ubushize Rugwiro afashe umwanzuro wo kuva iwabo akagenda. Ntiyari afite aho yerekeje. Yari ataratubwira rero uko byagenze ngo ahure n'umugore wamuhemukiye akamufata ku ngufu. Dukomeje kwibutsa ko izi nkuru tubagezaho twifuza ko zizababera isomo mu buzima kandi zikazana impinduka nziza. Reka dusabe Rugwiro adukomereze ubuhamya bw'ibyamubayeho. Inzira yose nagendaga ntekereza ukuntu nasezeye kuri mama kandi musize mu kaga yashyizwemo na data, bikambuza amahoro yo mu mutima. Numvaga ko umunsi umwe nzumva ko papa yivuganye mama cyangwa umuvandimwe, ibikoba bikankuka. Nari nafashe umwanzuro kandi ntagomba gusubira inyuma. Ntafite uwo nsanga kuko mu mujyi nta miryango twahagiraga, kandi kure nari narageze hari kuri kiliziya no mu isoko. Nari ntaricara mu modoka uretse moto bantwayeho nahawe isakaramentu ryo gukomezwa. Nari nzi gusoma neza Igifaransa n'Ikinyarwanda ku buryo nagendaga umuhanda wose nsoma ibyapa. Numvuga ko ngiye gushaka akazi ako ariko kose, kandi igihe cyose nzongera kubona amahirwe yo gusubira mu ishuri nziga nshyizeho umwete. Nagendaga mbabazwa n'ukuntu ntakoze ikizamini cya leta gisoza amashuri abanza. Si impamvu zanjye zatumye ntakora icyo kizamini, ahubwo ni ubuzima busharira twahawe na data bwari butumye ntorongera. Nari nzi gukora imirimo y'ibanze harimo kwasa, gukoropa, guteka ndetse no gufura. Yego sinari ndi inzobere mu guteka, gusa ibyampesha akazi ko mu rugo nari mbizi. Kwahirira amatungo ndetse no guhinga nabyo nari mbizi, bityo numvaga aho bazanyakira nzababera inyangamugayo kuko hagombaga kuruta iwacu uko byagenda kose. Inzira nari ndimo numvaga yerekera aho ngana, gusa sinari nzi igihe bizamfata ngo mpagere. Nakomeje kugenda gusa nabonaga ntava inyuma kuko amakorosi yabaga ari menshi kandi yose ameze kimwe. Nyuma y'amasaha ane nageze ahantu hari ishusho nini ya Bikira Mariya. Nari naniwe cyane, nuko ndicara ndaruhuka. Abantu bavaga gusenga ari benshi muri za misa ziba mu mibyizi, nuko ndibwirane muri aba bantu bavuye kuri kiliziya, ndabizi ntago ndaburamo umugiraneza wajya kumpa ibiryo cyangwa akampa akazi nkamubera umwizerwa. Natangiye kwitegereza abantu bose bavuye gusenga nkareba usa nkaho ari umusirimu kuko numvaga ari we waba ufite ibiryo mu rugo. Narebaga cyane cyane abadamu kuko nibo bagira impuhwe kandi bakaba ari ba mutima w'urugo.
Narebaga bambaye neza cyane, noneho niyemeza kujya mpagarika uwo mbona wandamira, nuko nkamusaba kumubera umukozi wo mu rugo. Numvaga nimbwira uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane atarabura kumfasha ngo anjyane. Andi mahirwe nagize nuko nari maze iminsi mama nyogoshesheje urwembe, mbese ifite isura irebeka. Mu by'ukuri sinari muto cyane, kuko icyo gihe nari umusore w'ingimbi w'imyaka 15, witeguraga gufata irangamuntu mu gihe gito. Nari naradindiye mu kwiga kubera ubuzima bubi no kuba mu muryango uhora mu makimbirane. Ntabwo nari nzi ikindi imbere, gusa niziraga ko ubuzima bwanjye buzaba bwiza, kandi ngahoza bene mama na mama amarira barijijwe na papa. Uwambonaga wese yambonaga ishusho y'umunyeshuri, kandi akambonaho isuku. Yambaza impamvu nataye ishuri, nkamubeshya ko iwacu ntahazi, ko hari ahantu narerewe baza kunta baransiga. Gusa nabemereraga ko nari umunyeshuri. Nyumva akadomorwa. Namaze umwanya nitegereza amazu meza nari mbonye bwa mbere. Hahise haza umudamu tubanza kuganira akanya gato, ambaza utubazo, mubwira agahinda k'ukuntu ntafite aho njya ashaka umugira neza nabera umwizerwa niyo yangira umukozi wo mu rugo. Nuko arambwira ati, ngwino njye kukwereka umudamu wari ukeneye umukozi mu minsi ishize. Cyane cyane kandi yari akeneye umukozi w'umuhungu uri mu kigero nk'icy'abana be. Gusa nidusanga yaramubonye uritahira, gusa waba utomboye aramutse agufashwa mubera umukozi. Murakoze cyane kandi shimye ubugira neza mu ngiri. Oya winshimira, kuko tutazi niba arabagikeneye umukozi, ahubwo nkurikira tugende. Nakurikiye uwo mudamu, nuko tutararenga metero 20 ahita akomanga ku gipangu. Narinjiye dusangamo umudamu uri gufura, maze uwo mugore wari unjyanye aravuga ati, dore uyu mwana musanze ku muhanda ambwira ko ashaka akazi. Nahise nibuka ko ushaka umukozi kandi w'umuhungu. Ikindi kandi urabona ko angana n'abana bawe Richard na Robert. Twaganiriye numva azi gukora byose, wenda ibyo atazi uzamwigisha. Uwo mugore wari unzanye yahise agenda, nuko nanjye nsigara mpagazaho. Umudamu nasanze ari gufura, byagaragaraga ko ari nyirurugo. Yari umudamu utari munini cyane kandi w'inzobe. Ntabwo ubukure bwamugaragaragaho, kuko wabonaga ari umusirimu cyane. Yari umudamu mwiza ku buryo yaramuka yitwaye nk'abari bakiri bato, yari kubenguko. Kureba ubwiza bwe ntabwo ari byo byari byinshishikaje, ahubwo icyo nasabaga Imana mu mutima ni ukuyisaba igakorera muri uwo mubyeyi, bityo nkabona akazi naho ndambika umusaya. Uwo mudamu yabaye aretse gufura, nuko arambwira ati, nkora mu nzego za leta, gusa ibyinshi nataga nkabyifasha, gusa hari ubwo akazi kaba kenshi nkabura umwanya wo kwita ku nshingano za hano mu rugo. Niyo mpamvu rero nari nifuje umukozi. Uretse gutekera abana banjye biga mu mwaka wa 4 n'uwa 5 w'amashuri abanza, wajya ubatekera igikoma mu gitondo, saa sita ukabatekera amafunguro na nimugoroba, gusa njye saa sita ntabwo mba mpari. Nta kibazo, ni ukuri ibyo nzabikorana umurava. Uwo mudamu yahise anzanira agatebe ndicara, yahise akomeza gufura ari nako ambaza utubazo twinshi ati, ese ntabwo uri umunyeshuri? Nari umunyeshuri, gusa ntabwo byabaye ngombwa ko ndikomeza kubera ubuzima bwo kutagira iwacu. Abanderaga barantaye, nuko n'ishuri mpita ndirekanya. Yo, wihangane. None se ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 15, gusa 16 iri hafi kuzura. Gusa ntugire ikibazo, kuko ufite irangamuntu. Twakomeje kuganira, gusa uwo mudamu hari aho yageraga akaba aretse gufura, nkabona ari kunyitegereza nanjye nkishima mvuga nti, mbonye umubyeyi wanjye iriye impuhwe, ubanza nzamuronkeraho umugisha. Nyamara ntabwo nari nzi ko ndinama iri kugana mu ibagiro. Yamaze gufura, nuko ansaba ko mukurikira, nuko twinjira mu nzu. N'ubwa mbere nari mbonye inzu nziza gutyo. Nararangaye nawe arabibona, nuko mbona arasetse, nanjye nkomeza kumukurikira. Wabonaga mfitiye ubwuzu, nkakeka ko ari ugukunda abana cyangwa yandebye akangirira imbabazi. Ese koko Rugwiro uru rugo yarugiriyemo umugisha? Mabuja avuga wamurangirije ubuzima, se yaba ari uyu wamuhaye akazi? Munyemerere dusubikire hano
tuzakomerezeho muri episode izakurikira. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu. Mu mutima numvaga ko mabuja atagakwiye kuvugisha umukozi atyo, kuko numvaga harimo impuhwe nyinshi n'amarangamutima. Nahisemo bazane, ese mabuja ugushaka kuvuga iki? Njye ndi umukozi kandi ndakwizeza ko nzakubera umwizerwa. Ubuhamya bwa Rugwiro, episode ya 4. Ubushize Rugwiro yatubwiye ko akazi yaje kukemererwa, gusa yari ataratubwira uko byagenze ngo nyirabuja amugire igikoresho cye. Reka dukomeze twumve ubuhamya bwa Rugwiro. Twaragiye ampishoka ndasa, abona ndabizi neza, ama n'ibikoresho by'isuku ndakoropa. Iyo byageraga mu guteka no koza ibyombo, yarazaga kamba hafi, kuko nka teremusi ntayo nari nzi koza ndetse no gukoresha ipasi y'amashanyarazi. Ibyo byasabaga ko anyegera akampa ubufasha. Umudamu yampaye akazi ansezeranya ko azajya mpemba amafaranga 800,000 y'u Rwanda ku kwezi. Namaze gukorerwa isuzuma ry'uko nshoboye akazi, mabuja ajya hanze y'igipangu ahamagara abana be bari bari gukina n'abandi, arababwira ati: muzingira icyo mbabwira. Baje bafite amatsiko, nuka mama wabo ababwira ko yabazaniye umukozi. Bahise bamubwira ko niba atari umuhungu bazajya bakinana, ashatse yakwisubirirayo. Mama wabo yarabasubije ati: muhumure bana ba, ni umuhungu kandi ari mu kigero nk'icyanyu. Abana barishimye ndetse bahita baza biruka baje kundeba, na nyina bakurikiye. Barampobeye nuko umwe arambaza ati: witwa nde? Namusubije ko nitwa Rugwiro. Nuko mabuja ahita ambwira ati: Rugwiro, ufite izina ryiza. Nabuze icyo musubiza, mpitamo kwicecekera. Nibajije impamvu mabuja ambwiye gutyo, biranyobera. Gusa sinabitindaho cyane, kuko ku bwanjye nta kintu na kimwe nitagaho uretse gushimira Imana mu mutima, yamaye aho nzajya ndambika umusaya. Iminsi yakomeje kuba myinshi, gusa buri munota niko nibukaga ubuzima busharira nasizemo mama. Uretse kumusengera musabira ku Mana, nta kindi kintu nari kumufasha muri ako kanya. Nabaga mfite ubwoba bw'uko nzumva papa yamwivuganye. Abana bo muri urwo rugo nari narabagiriyeho umugisha, kuko barankundaga cyane. Iyo bashakaga gukina ntabwo nazuyazaga, kuko nahitaga mbisunga. Imikino yose bakinaga nabaga nyizi, kuko nari mukuru kubaruta. Mabuja yambereye umubyeyi, kuko nabonaga nyitaho kuruta uko nabikekaga. Nakekaga ko nkundira ko nsusurutsa abana be kandi nkabitaho muri byose. Nyamara sinamenye ko nari intama iri kwitabwaho itegereje kuzabagwa mu gihe kizaza. Abana be nabaciraga imwe mu migani miremire, nuko bagatungurwa no kubona bayize mu ishuri, kuko njye nabaga narayize mbere. Ibyo byatumaga barushaho kunkunda. Batangiye kujya bambonamo ubushobozi, ku buryo imikoro yo mu rugo nayibakosoreraga, kandi nkabatoza gusoma neza ibinyamakuru no kuvuga amagorane mu Kinyarwanda ndetse no kwandika. Imitsindire yabo mu ishuri yiyongeraga umunsi ku wundi, kuko narabasobanuriraga iyo byabaga ngombwa. Ibyo byasaga nk'aho ari amanota ndi kugenda ntsindira kuri mabuja, ko byatumaga arushaho kunyitaho ndetse no kujya ndebana ubwuzu. Batangiye kunyumvamo nk'umuvandimwe kandi batangira kumfata nk'inshuti. Mabuja yaratangaraga cyane ukuntu ibyo bintu nabifatanyaga n'akazi. Umunsi umwe hari igihe yambwiye ati: nezezwa n'ukuntu mfashiriza abana cyane. Nyumva akadomo rwa. Mu by'ukuri ntabwo nari nzi ko ushoboye bigeze hano, kuko uri umuhanga cyane. Hari ubwo njya mbona naguye inshingano zirenze kuba umukozi, gusa kumfashiriza abana mu myigire biranyura. Mu mutima numvaga mabuja atagakwiye kuvugisha umukozi atyo, kuko numvaga harimo impuhwe nyinshi n'amarangamutima. Nahise mubaza nti: ese mabuja ugushaka kuvuga iki? Njyewe ndi umukozi kandi ndakwizeza ko nzakubera umwizerwa. Nta kibazo, ngaho komeza ukora imirimo yawe nk'ibisanzwe. Uwo mubyeyi naramwubahaga cyane, kuko yampaga n'udufaranga nkorera neza kandi ku gihe. Nabonaga ntako bisa gukoreshwa nawe. Nabonaga ari umubyeyi mwiza kandi ukunda abana, by'akarusho agafata umwana wese nk'uwe.
narabibonaga ko mfata nk'umwana we, kuko nari mfite ubwisanzure umwana wese akwiye, nko kureba televiziyo ndetse no kugeraho abandi bari mu ruganiriro. Ariko ababizi neza bavuga ko iyi ndwara y'uko umukozi wahuriye na sebuja cyangwa nyirabuja ku meza arengwa, gusa nabuzaho mpanuza. Uko bwacyaga bukira niko numvaga ko ubuzima bugenda buhinduka, kuko narushagaho kugenda numva ko mbayeho neza. Burya nubwo icyaro tukivamo, hari igihe cyo cyanga kutuvamo. Kandi aho mwakuri umugeri w'isazi umena inkono. Hari igihe kimwe umusore mwiza muremure w'imbavu ndende yampamagaye inyuma y'igipangu. Njye naketse ko ari nyir'urugo rwaho ku baturanyi, nuko asaba ko namutiza teremosi akagemurira abarwayi kwa muganga. Nahise mubwira nti, ndayiguha gusa ukorere imbere, kuko niyo duteguramo icyayi ku meza nimugoroba. Uwo musore yari umukozi nkanjye, kuko nari ndi kumuhereza teremosi inyuma y'igipangu, sebuja yahise atubona nuko aza ansanga. Yankubise urushyi anyongeza urundi, nuko ngira ngo nkubiswe n'inkuba. We yari aketse ko turi kwiba. Nahise mubwira nti, databuja, nk'ubu nkubita iki? Ese uramutse wumvisha impamvu ibi bibaye, wakishyura igiciro cy'uko nkubise urushyi? Sinzi nanjye ukuntu mabuja yahingutse, aza yihuta mfata ku matama mpumuriza cyane avuga ati, Rugwiro, umeze neza, ihangane ni ukuri. Ubu se wakujijije iki kandi? Uwo mugabo yahise avuga ati, uyu mukozi wawe sinzi ibyo bari gupanga n'uwanjye. Ubanza aribo batwiba? Dore bahererekanyaga teremosi. Mabuja n'umujinya mwinshi yahise asubiza uwo mugabo ati, ceceka Rufo, ku buryo kubita umuntu kandi utazi neza impamvu itumye ibintu biba, ntabwo Rugwiro wanjye yakora ibintu nk'ibyo. Kandi niyo yabikora, nta burenganzira ufite bwo kumukozaho n'imitwe y'intoki. Wagakwiye kubimbwira, gusa uku ni ukunshotora pe. Uwo mugabo yahise amusubiza ati, mumbabarire rwose. Uwo mugabo yitegereje mabuja, abona ubwuzu afitiye bushushanya ikintu, yarumiwe nuko arigendera. Sinari nzi ko mabuja mpangayikira bigezaho. Byatangiye kunshisha, nyamara sinamenyaga ko mabuja muri we ambitsemo nk'igikoresho cy'agaciro azakoresha igihe cyose ashakiye. Ese nyirabuja wa Rugwiro impuhwe no kumuhangayikira mufitiye ni ubuhoro? Uyu ni umusozo. Turakwibutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube. Channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zigeze zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.